Masenge naringeze kuri mukecuru yaranyuhagiye acurukoma nyina mpagarikaho aranyuhagira iyo nsina rero ni Imana ambwiye ngo icaraha ijwi ry'Imana ambwiye ngo icaraha urare muri iyi nsina impa amateka impa story yose irangije irambwira ngo mwana wanjye mvuye kuzimu kuvanayo pasiporo yawe agafoto kawe bakumurikiye umunsi bakuhagiriraga hangaha ifoto bagufotoye wambaye ubusa kugira ngo bajye bagukoresha bagukoreremo uko bishakiye bari bavuze ngo uko amazi yavuye ku mubiri wawe ibintu mu nkurikire neza kandi mujya mukurikirana ubuhamya ntimugacikirizemo hagati mujye murangiza kuko ikintu kiba cyaratumye n'ibi byose bijyaho iyi mirongo yose ijyaho hari abantu bakiriraho hano gutya ku ma YouTube nubwo abantu benshi bashaka kugira ubute bwo gusoma ariko ntukagira n'ubute byibuze bwo gutega amatwi ngo wumve ati uko yakuhagiye amazi ku mubiri wawe akanagutawaza yararimo kukumurikira abakurambere b'umuryango wose ko noneho bakuzanye n'umubiri wawe n'isura yawe hose ibice byawe byose babikoreho umubiri wawe mbese uko ari amazi bakwajya ashokera mu butaka nika amaraso yawe ajyaba ibyo kurya by'abadayimoni ahungaho nge niho bari banziriki hakomeye ntugashyira uturaso ku mubiri igikundiro ya sura yanjye yo mu maso sinkagira igikundiro umuntu wese umbonye ajya nyamagira wa musatsi wanjye batwaye ntihazagira ibyiza sinkambara agatimba sinkagira ishema sinkagira ipeti mbese sinkagira icyiza na kimwe kimboha ako yakamanukiye mu maso sinkabona ibyiza uko bankarabije ni mu ntoki sinkakira impano nini n'intoya ibiganza ntibizaterura abana ntibizakikire ntibi ariko mana ndagushimye none ibiganza byanjye bigize gute birakikira biranaterura biranakira ikamba ngira inda ryambaye iri ni ikamba muntu wambitswe impeta ukawara bitesheje agaciro kabica amazi iyaba waruzi imbaraga zibitse muri aka kantu kagira ngo ni ibisanzwe aka kantu akareba ukagira ngo ni ibisanzwe usubije amaso inyuma wa mubyeyi wo nkurikiye ukibuka aka kantu kugira ngo kambare imbaraga zari zibyihishe inyuma uko wari ugiye kuhagwa Imana ikabyemera ukakambara hari abantu bari kukifuza aka kantu batazi uburyo bazakabona bari no gusaba ngo iyaba Imana yatujugunyagayo wenda tukagenda tukihiringa bakazaduha agaciro nyuma aka kantu umuntu wakambaye kubahe ntatangiro nta niherezo gafite mbese ubu ni ubuzima bw'ibihe byose aka kantu ku muntu ukambaye n'ubugingo uba wakabona kuko nta muntu ukambara byoroshye aka kantu kukabona ntabwo byoroshye mukubahe kwameza rero tubwire wicaye mu nsina arangije iyo tsirugo niyo nari ndimo guherwamo amakuru ya mbere n'aya nyuma yo muri wa muryango n'uburyo Imana ishaka kugira gute kumbohora igwa amakuru yose impa amakuru irambwira imbwira ukuntu no mu gutambuka nsubiyeyo kuko mu kuva aho ngaho yanyuhagiriye yampaye cya kijyo noneho mu kwisubira mu rugo n'ingena cyiteruriye ndakijyanira atwara n'ubutaka bwo mu birenge byanjye abantu batwaye ubutaka bwo mu birenge uzi icyo biba bishatse kuvuga kubaho wizenguruka mbese ni uruzerero rudashira wahigira ha ubwo butaka bwa bakabubika bakavuga ati uko ubutaka tubitse ajya ahora yizenguruka kuko ubutaka butazava hanga ibirenge bye ntibikava wiyasiga bo bantu munarirwa kwizera Imana mufite ikibazo umurozi wafata ubutaka bwaho wakandajya akabazi akahita yizera ko afashe isi yawe mu ntoki kandi abayifite akavuga ngo uko ibi bitaka mbifashe ni ikirenge cye mfashe iyi ni isi ye mfashe akagenda akabubika ahantu mu ishashi pembeni akabushyira ahantu akavuga ngo urugero wenda akabutabiye atabumanitse cyangwa akabuseseka ahantu mu rutare akavuga ngo uko iyi sashi uko ubu butaka butazivana muri ishashi
ukisha sitazikura muri uru rutare yego azaba ari kibirenge bya mukantwari Vestine n'urugero kuko niko bari baravuze ku buzima bwanjye iteka najya akora ajyahora muri aka kazero yego muri aka kazero ugakora ukiharaharuka akora ukiharahara n'ubundi bikarangira finali ubongeye wisanze muri kagapuwe ukagenda ukajya muri banki ukaka krediza ukavuga ati wenda natse miliyoni ebyiri reka none nake miliyoni makumyabiri haranazi guhiga ubuzima ukagenda ugakora ugakutuza banki ukayishyura rimwe na rimwe na bya bindi wakozesheje muri amafaranga watse muri banki byagera nyuma sha waratse ugiye nko kwishyura mu myaka itanu cyangwa icumi babazimu bakakureka ukishyura habura umwaka bakahita babibana wa mwaka ukakuviramo inyungu za y'amafaranga ya banki kuko banki yo ntago izi ibigeragezo wahuriye nabyo hanze nta nubwo ibyo bireba sisitemu irabara ikagukubira y'amafaranga umaze kwishyura yose akongera akagaruka hehe mu ideni byamara kugera ahandi ya mitungo wari ugejejemo abazimu bakahita bavuga arenda kugwa mu murongo wacu bya mitungo yose wagize bakahita bahuza muri cyamunara reka mbivuge gutyo n'urugero ndimo kwitangira nawe umenye uburyo wagiye ukubitirwamo niyaho wagiye uzira nurangiza ibyo n'ubyumva uhita uva mu gakungu uhita uva mu gakungu ushaka imana kuko niyo iri bugutabare iyo yonyine nubwo havana ukajya muri amerika cyangwa ukajya mu busuwisi no mu buhorande ukaminuka ubutaka bwawe wibuke ko bwasigaye ku ivuko wibuke ko ubutaka bwawe bwasigaye aho wagiye uca hose utazi uri mu bintu byo mu birere gusa biraho gukubera yuko uryo ukabona warabyibushye ukabona urambaye urakeye hari ikintu usigaje kandi iki kintu kugira ngo kikubeho kihambuke ukibone please uri bushake y'imana niyo yonyine ifite urufunguzo rwakingura aho bagukingiraniye wamara kugera muri ka karongo ubuhamya bwanjye bamo n'inyigisho mujye mwihangana niyo mpamvu nzabuvuga ntibushire kuko imana impamvu yagiye incisha aha hantu hose yagiye imbwira ngo njye mena amabanga y'abadayimoni njye mena amabanga y'abarozi njye mvuga amabanga abarozi bakoresha kugira ngo bagumane ubwoko bwayo niyo mpamvu rimwe na rimwe ari naho nzajya mpagararira kugira ngo bitanarambirana nkayishyira mu kindi gice kugira ngo bikomeze umuntu uzakurikirana ubuhamya bwa mukantwari Vestine uzakuramo ihumure uzakuramo umuti wo kugukiza ibyo bikomere ufite uzakuramo ingamba nshya wagakwiriye gukora kugira ngo ubuzima urimo aka kanya buhinduke ni burebure kubera ko haba harimo n'impuguro haba harimo n'ijwi ry'imana uko ngenda numva imana imbwira uko ngomba kubibabwira uko abadukurikira benshi muri mwe abantu b'imana n'abatari bakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza ndabizi hari abantu bazajya bagenda bafatirwamo ugahita uvuga ngo reka mve mu gakungu reka mve mu biyobyabwenge reka mve mu nzoga reka mve mu busambanyi reka mve mu bujura reka mve mu bibi byose kurikira iyi mana ya mukantwari imana yaremye ijuru n'isi ari nayo mana yakuremye nawe hanyuma rero ngenda kira mu tuntu ukumva nyine nabaye nk'uteshuka ku buhamya utu tuntu mba ndushyizemo kuko biba biziyemo kuko imana yabanye nanjye cya gihe niyikiri muri njyewe kandi nifuza kuyoborwa n'umwuka w'imana ntabwo ndi mu bantu baje gutwika ahubwo nanjye nje mu bantu bakize isi nje mu bantu bakize abantu benshi ariko ku muntu ubishaka ntabwo ndi bukubwire ngo genda uvugute imibirizi n'ibicuncu uvange na kimarugo tomere birakira wanywa n'amazi bigashira ariko uratusenga imana kandi ushakisha imana pa kwibongera kwegereye iri muri wowe ariko ukureho uru rusika ruri gutuma imana idakorera muri wowe neza nicyo njye ngendereye mu kantwari nuko imaze kumpa amakuru yose irambwira ngo mvuye ikuzimu gukurayo ifoto yawe bakujyanye wambaye ubusa kugira ngo bazakuzerereze ahangaha hari umuntu ese uvuga ngo kubera iki se ngo karangiza aka kantu we karangize ni hahandi uzajya kubona aratukana mu mwaka umwe biribannye
cyamunari kayitibaho wari ufite nk'inzu ya miliyoni 80 miliyoni 100 ukabona bahwanyirijemo ni deni n'amandi bigateshwa agaciro ibintu byose biri mwabazimu abazimu babitesha agaciro bakabisiga umwanda bakabisiga amazira ntoki wanahagara hari ukaburi jambo wari umuntu w'umugabo wari ukunzwe reka nongere nkubwira aka kantu kugira ngo wumve ko Imana ari seriye kandi ko mu nzira zayo nta hantu uzayicikira uzasanga abantu mwasangiye bose muri ubu buzima buba buryoshye bikagera kuri finali nta muntu n'umuhamagara ngakwitabe ibyo bintu nubyibuka wituva mugakunga ushaka Imana kuko Imana niwe yagushakira inshuti z'umumara kandi kagwereza n'ibintu noneho batazirukanka inyuma ngo banabishyikire ukadukoresha ari dukeya twawe ikagenda utwungura n'iyi banki wayiyoboka ikaguhereza umugisha kuko yamaze guca connection y'abadayimoni ku buzima bwawe Imana ibahe umugisha bwabaye nka saa cyenda rero byamaze kuba mu masaa cyenda washyira saa kumi za mu gitondo ubwo iryo joro ryose nari nicaye ntabwo bage nari mfite kuko ubwiza bw'Imana bwari kumwe nanjye birumvikana kandi Imana ikurindiye umutekano buriya ngo Uwiteka atari urinze ngo umudugudu abarinzi babera amaso ubusa kimenye ngo Imana niyo itubereye maso kandi Imana iradukunda ntimugire ubwoba niba Imana itaneshwa natwe turakomeye kandi urugendo rurakomeje yego habe nka saa cyenda maze kuba nka saa cyenda nibwo ijwi ry'Imana ryambwiye ngo kandi mukanya ugende mu mwinjiro w'inzu ugende hariya munsi y'urugo mu mwinjiro w'inzu ubwo mu mwinjiro w'inzu ni ukuva y'ikiraro cy'inka cy'abagakire kugera ku gikuta cy'inzu mu mwinjiro w'inzu kuba dukurikiye b'urubyiruko kuko ubuhamya bwemerewe kurebwa n'umwana kuva ku myaka 18 kuzamura no hasi kubabashije kubikora kujya ku mbuga nkoranyambaga murabyemereye kuko nta birenze birimo n'ubuzima kandi ugomba kumenya ko bibaho mu buzima kandi niba mukantwari byarambaye umenye ngo nawe ntibyagutinya gusa ntago mbikwaturiyeho nkunda kwatura umugisha ku bantu b'Imana ariko namwe byabayeho umenye icyo ugomba gukora ni gusenga no kwizera Imana Imana ishaka ngo tuyizere kandi tuyigirire icyizere murekera kuyituka kanabwira ngo nubwo icecetse iri gukora Imana si radio ngo ihora ivuga ariko kandi iceceke iri mu kazi cyane irangije ambwira ngo ujye mu mwinjiro w'inzu nuno mwenge w'inzu n'ubundi udasubirije bakundaga gutereramo nanjoro cyangwa se imihoro ya kinyarwanda cyangwa se impaburuzo niho twakundaga kuzibuka kugira ngo zidatora umugese cyangwa warukenera isa ku isaha kwa rubura tutewe ko mu cyarura nta suka ibihari ahantu hose isuka irambika ha muvurubura ha isafuriya hariya ikikarayi hariya ibintu byose biri aho ngaho biba binyanyagiye ntago ari nk'ubungubu buri shaka kure ukavuga ngo iyi ni isaro ukayitandukanya na korodo ukayitandukanya n'icyumba nuko nurangiza ugenda ujye kwahira ubwatsi kandi wahira ubwatsi bwinshi kuko mu gitondo hari ikintu nshaka gukorana nawe nabonye ko ushaka kuhava ariko uhavuye uti Imana aho bakumanitse ni ukuri wapfutyo urumva gusinza ntabwo wambaza ngo warasinziriye wasinzira kandi wari ugiye kwahira kandi ijwi ry'Imana iyo uryumva ni nk'uko n'ubundi wumva umuntu wambaye kuteri kuko wumva indirimbo wambaye kuteri nta wundi muntu yumva nuko ijwi ry'Imana riba rivuga kugira ngo uritandukanye n'amajwi y'abadayimoni rero no kuha umwanya uhagije Imana muri wowe cyane kandi mbifurije kugira amateraniro yo mu mutima suko se mwuka Imana ganze nafashe nanjoro njya kwahira urumva hahandi narindi muri yansina rwarwijije narindimo ukakano k'umucyo nari nicayemo reka da nagiye mu ijoro ry'umwijima none n'ubundi nk'uko abari nijoro mu gicuku nyine njya kwahira urumva nari ntandukanye naho Imana yari iri nari ngiye kwahira noneho ngiye gushyira mu bikorwa iby'Imana igeze gute imbwiye aho navuganiraga n'Imana harabonaga praise harabonaga nko muri metero 50 zinzengurutse nashaka kubona ikiza cy'insanga
ariko imaze kumbwira ngo dore saa kumi zirageze ngaho jya kwahira ubwatsi kandi wahire bwinshi rwa rumuri rwari runzengurutse ntago nongeye kurubona najya mu mwijima nyine nk'uko umuntu wese agenda ashakisha bwije ukoresha noneho imbaraga z'amaso urumva karitse nari ndimo ndayizi ariko uja kuba ngo uyu muringoti wenda niwo kwa Matiyasi uno niwo kwa Nuze niwo kwa Nuze niwo kwa Nuze ahari ubwatsi niho wahira hagwa mbaza ngo wahiye ku mukingo wo kwande kuko ntago imbibi zagaragaraga bwari mu kibwibwi no mu rutoki n'iki kandi mukajye mwigiza nkana ibintu mujya mubyumva nk'ababibamo namwe murabizi nahiye ubwatsi ndacurikiranije imigozi imigozi yo nayifanye mu rugo nubundi nari nsanzwe nahiramo imigozi mu cyaro twahiraga ntago twayijugunyaga ndagenda ndahira ubwatsi ndatondekanya ibi ndacurika ndanabucurukura bumwe hepfo ubundi haruguru mpambira umuzigo wa danje kuwikora byarananiye ariko nibuka ko umuntu ajya agira gute awuzamurira ku nsina umutwaro uremere w'ubwatsi uzamura ku nsina kuko uri nsina iranyerera uterera mu ivi nyine ukikorera nawuzanye ku rutugu kuko umutwe sinawushobora kugira ngo ibikanu byanjye buriya ni danje ababonye inkuru rega bazakurikiranye ubuhamya bwanjye bwa mbere ibikanu byanjye ni danje yashyizeho ikintu kiremereye ijosi rishobora kutaryicaramo amagufa n'umurakata yongera agacomoka ntabwo hafashe uru rurimi nta kintu rupfana na nyirarwo ariko nshima imana ubugenge bwayo ndiho nageze mu rugo saa kumi n'imwe za mu gitondo mpura na nyogokuru wanjye afunguye ngiye kugera hahandi nizinguye tugikubitana amaso amaze babyita kugurura yari amaze kugurura arambaza ngo Vestine karame uvuye he irya jwi rambwira ngo akazi karatangiye igira ikigoryi ndamubwira nturambaza mvuye kandi ubona mvuye kwahira ngo none ujya kwahira waciye hehe ntibaze n'ukuri naciye kandi wese wawuciyeho usohoka naciye mu muryango nge nabyutse ndakingura ndasohoka kandi we niwe wikinguriye nibyo yari yahindiye ku rugi niwe ubivanyeho agira ihumure ry'uko buriya reka mbabwire akantu gatoya nsubira inyuma Abisiraheli bava muri Egiputa buriya Farawo kugira ngo yange kurekura ubwoko bw'Imana yabanjije kwinangira Imana imuhereza ibimenyetso bya bindi byose kugeza kuri finale arekuye ubwoko bw'Imana ariko amaze kugira gute amaze kuburekura Imana nayo irongerera munangira yibuka ko abantu bamucitse ari bo bakoreraga igihugu cye kwari ukugira ngo yiheshereze icyubahiro ku Bisirayeli ibacishe mu nyanja yego cyane kandi kwereke ko mu buzima bwose bw'inzitane wacamo yagucisha mu nyanja ikanabyemera abanzi bakagukurikira ariko ikajya ahantu bakubitira cyane ukabibonesha amaso yawe ukabibonesha amaso yawe iyo we wanze kumvira Imana ubwayo nayo irakunangira cyane ari ivuga ngo uzahinduka igicamuke kandi uhinduka cyo mujye mwumvira Imana itarabanangira umwuka wayo wera utarabakurwaho ko biba bimeze mukecuru wanjye ahise yumva ari nka bya bitega byabo cyangwa se bya bishagari ibigashari byamvanye mu nzu binjyanye yese afata ingutu yayikorakoye arambara afata agatenge arakanyuranya afata ikibanda arazamuka ajya ku muhanda haruguru ngo twe twabaga munsi y'umuhanda ajya ruguru y'umuhanda kubwira umuhungu we ibyabaye akigenda ijwi ry'Imana rirambwira vuba vuba hita winjira mu nzu genda mu cyumba cye kuko uyu munsi ni wo munsi wa mbere n'uwa nyuma uraye muri iyi nzu ngiye kukwigishiriza ahandi
ninjiye mu nzu urumva icyo gitondo cya saa kumi n'imwe saa kumi n'imwe haba hakeye hatangiye kubona batangiye kubonamo noneho mu cyumba ho haba hakiri nijoro kuko nta tara riba ririmo yego ntago izuba riba ryakarasa mu mategura ngo ryongere urumuri muri iyo nzu mu byibuka cyangwa tukiba mu mategura haba hakijemo gakeye haba haki hoya ahubwo ho haba hanatsiratije kuko inshuro nyinshi nta n'amadirishya barimo cyane wa mugani haba hakije cyane haba hakibwijemo cyane kuko nta dirishya riba ririmo ngo hakinguye urumuri rwo hanze rwinjiyemo nuko rero hari hameze idirishya rya nyogokuru nta icyumba cye nta dirishya ryabagamo uwo mwijima wose wasohoka guhita ugwa muri saro hamwe nararanaga n'inka ni nkubise mw'amaso mbona ni mu mwijima mwinshi cyane ndavuga ni ko hatabona rwa rwezezi narindi kumwe n'Imana muri za saa saba saa munani saa cyenda ruhita rwipika muri cya cyumba mpita mbona harakeye harabona neza irangije irambwira ngo Vestine gira vuba vuba kuko amakuru agiye gutanga arahita agaruka agiye kubabwira ngo noneho ntibazakwicisha amaboko kuko wari wagambane ngo ushimutwe agiye kubabwira ngo yewe ngo nimurekere aho ngaho twabonye ikizamwica z'amana bya bitambo twatambye imana zarabyemeye zatangiye gukora akazi kose zamwirukankanya mu Imana izatanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe irangije irambwira ngo dore ajya kumanika bya bindi byose naraye nkubwiye wa musatsi wawe inzara z'intoki n'iz'ibirenge y'amazi yakuhagiye akamanukira mu butaka bwa butaka yarabufashe bwawe yakuhagiriye na bwa butaka bwo mu birenge byawe byose yarabifashe irangije ambwira ngo egura iryo shyiga niryo hepfo mu buryo n'iryo hirya rihera yari amashyiga meza ya kinyarwanda yubatse mu ibumba ryegure nurangiza ufate urushyi rwawe ufate iryo vu ririmo kuko n'itaka n'ubundi bari barashyizemo kuri rya taka hamwe banyuhagiriye bari bararishyize munsi y'amaziko abiri iryo hano ku ruhande n'iryo hirya irya ruguru nta kintu bari bararikozeho ubwo irya ruguru wenda nibwo buzima bwanjye nari mpagaze nyine bijye binkoraniraho ndangije mfata urushyi mbikururiramo disi namwe mu muryango wanjye nimunkurikirana umenye yuko Imana yabinyeretse nkabikora ariyo mpamvu nabacitse butigeze mumfatisha singaho Imana niyo yampaye ubuhungiro ngane bakomeze bakora yanyeretse kata zose mwari mwakoze ndabizi neza ko muzayibona kandi ndabasuhuje kantwari Vestine arabasuhuje arabasuhuje ndacyariho ndahumeka kandi narabababariye nimumve ibyo byose mutekereze icyabimbwe n'imbaraga zahabaye muhinduke tuzijyanire mu ijuru suko se intego yanjye nivuga butumwa no kwigisha abantu imbabazi yego nuko ndangije kubizana mu ziko mo hagati nk'uko ijwi ry'Imana ryarimo rirandigita amashyiga urumva yongeye nyatere kuko yari ateretse ni ukweguruka avanamo ukongera ukarirekura irangira ambwira ngo noneho wahagarara hejuru y'ayo mashyiga iryo shyiga rya ruguru n'iryo ryo hepfo kandagiraho murabona ko inzu zo mu cyaro zari z'amategura bagakoresha imbingo izi mbingo bazishyiraga hejuru y'imishoro mo hagati hakaba harimo igiti cyitwa mwikorezi ubwo ndikubwira bamwe bavutse basanga za mwikorezi zitakiriho ari ukubaka inzu bagashyiraho imishoro bakambikaho amabati kakaba karabaye hari n'abatazi yuko amabati aryama ku biti ntibabaza uko bigenda ntabwo babaza aho bipfira nkuko hari abana babazi ko amata ava mu igare bitewe n'uko bakoze bagasanga bakamisha mu bicuba bihekwa n'amagare bakagira ngo igare niryo rizana amata ava mu nka nuko ndangije irambwira ngo hagarara ubare imbingo kuva kuri uriya mushoro yego kuva kuri uriya mushoro bari imbingo rumwe ebyiri eshatu na hariya ubare rumwe ebyiri eshatu mo hariya hagati urabona ko harimo imishumi ibiri ariko uriya mushumi uhagazemo neza ureba muziko neza uriya ni ikariso yawe imwe wabuze zamani imwe wabajije nyogokora akakubwira ko ari imbeba zayitwaye ibaze kugira ngo uryame wambaye suvetoma n'ubyo kuyibure
nubaza uyirimo kwisaka wisaka aho hantu uburyamye n'urutara twaryamagaho uvanaho ibirago ukavanaho n'ibishangara ibishangara bimaze kuvaho byose wabinyeganyeje munsi n'ibimuga ukibaza ukuntu iyo suvetoma yakuvuyemo igaca mu birago ikajya mu bimuga hakawe n'igi ukora isuku ya special kugira ngo yo kwibona arangije arambwira ati wikwirirwa wirushye ubwo nimbe bayitwaye numva ko iyo mbe bikaze ariko kuko ari imbe ba irambwe ngira ni yakariso yawe bagutwaye niyo bazingiyemo bya bintu byose nakubwiye hari indi kanzu nagiraga nziza y'umutuku bitaga papa rankunda ni narayihawe na compassion nabaga mu mushinga wa compassion iyo kanzu bari barayiciyemo ikinyita ku kibero bari baramodoyemo igipande cyayo nacyo nicyo bakubiyemo bya bintu bivuge ngo bari baranzinge mu buzima bungahe burindwe bansiga icyangiro baragihoma neza cyane ku buryo nzapfa nta n'urwara rwo kwishima mfite ariko ndashimira Imana nabanywe cyane nako nica no mu ntebe nzima hani iwanje nti sibaye kubibona n'ukuri ndega byonyine kuba nticara kumuvure nicara kuri intebe ahavuye intebe hazava nibindi bintu bikomeye cyane ubwo sabwo bazagusore birebere ayiwe byonyine kuba nicara mu nicara mu diva mukankwari nabyo bwabyo ni imbaraga zibyihishemo kandi zimbaraga n'iz'Imana nahataraha nizeye ko Imana izamfasha nkaharenga kandi nuko nzakomeza norohe nzakomeza nkundi y'Imana kandi nzakomeza ntabare benshi ubushobozi numva mfite kandi ubushobozi bwinshi mfite n'uyu munwa ndikubabwira uyu munwa ndikubabwira ibindimo byose ngo mubibyaze umusaruro buri muntu wese yitabare kandi ubutabazi ntumpamagare ngo mbwire ngo najye nsengera nawe murewe harimo Imana murewe harimo mwuka wera rarama kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo iki ngo nimubona bikomeye muzubura amaso yanyu murebe mu ijuru kuko ariho gutabarwa kwanyu kugize gute guturuka ntabwo gutabarwa kwa kuva kuri mukantwari gutabarwa kwa kuzava ku Mana ni kukubwira Imana yangiriye neza ngo uyigirire icyizere uretse kuyivovotera kuko iri mu kazi nuko irangije irambwira ngo simbuka icyo kigozi ugifate urumva nari nkiri umwana mu myaka 16 ariko nanone nari muremure gwa cyambona naranabyibushye ndanagabanuka mu bugufi yabo nsa nk'uwicaye ubundi nari karekare rwose ndambuye nabaye nk'usimbuka gake ku buryo ni nanasimbuka sinkandagire ku mashyiga ndasimbuka nkagwa hasi Imana yantijije rurante ikigozi ndagifata sinahusha uko nakamanutse urumva cyase kishikuza mita nkimanura kimanukana n'imirayi yose njya kugipfundura indebye we mbona ya suvetoma yanjye n'uruntu rw'urupfurumba ngihambuye mbona bafashe uno mweko wo mu nda ukuntu umuntu yambara ijipo uyu mweko wo mu nda niyo karisho yanjye barayifashe bakajya bayifatana na kenda bakajya bakubiramo muri twa dutaka n'utundi tuntu bagiye bavangiramo tw'imitsindo yabo gatatu hano n'utundi dutatu hano mu hano hagati harimo urupfundo runini ruzingemo ya misatsi na zanzara na cya gice kindi cyasigaye kuri suvetoma na ya cya gice cyanjye cy'igitambaro cy'ikanzu yanjye byose bikubiyemo aho ngaho njya kurwana no guhambura ya mapfundo yavugaga ngo iki ngo iburyo ntibwemera bwanjye ibumoso ntibizemera ibumoso ntibyemera iburyo bizange ni ukuvuga ngo ukwegera mu Rwanda bikanga wajya muri Amerika bikemera ariko ibiri mu Rwanda bikagukwega yego ukatuga ati noneho reka njye mu Burundi wagera mu Burundi bikemera ariko bitari byemera neza bya biri kongera bigakwega ugasanga igihugu wakimajije amaguru uri guhiga ubuzima bikanga ariko Imana atabaye mukantwari niba ushaka ko nawe kurengera yumvire kandi igire gute
uyikurikire. Maze kukigira irambwira ngo ukimara gukora kwa kira gipfundo imana zabo zamaze kubibabwira imana bizi irabizi itekinike zose bagukorera irabizi ngo bamaze kubimenya ko hari ikintu koze gira vuba vuba ajya kukumanika yakoresheje igishangara imana nibizi igishangara wa mubyeyi we wa mugabo wa musore wa mukobwa we mwarubyiruko mwe n'imana z'igishangara urumva ari wowe utazi ndamwe ngo yaje kukumareka afashe igishangara cyo mu buryamo bwawe amaze kugifata nicyo yatwitse aragitongera abo bazimu bose arangije aravuga ngo ubuzima bwa Mukantwari Vestine bujye buhora buyoyoka nk'ivu ry'igishara ivu ry'igishara rebo kugira ngo ubuzima bwawe buyoyoke nk'ivu ry'igishara ku bantu mwagiye musereka amasaka kugira ngo ave mu bushera cyangwa ikigage mwibuke ukuntu twajyaga duca amashara ukayarunda mu mbuga nayo ikubuye neza mugatwika ibishara byinshi cyane n'ibirere n'ibice byose iyo watindaga ngo ukajya mu kurangara ivu rigahora utari wariyora hakaza umuyaga utunguranye wararikuburaga imbuga igasigara icyeye nk'uko wagize gute wayikubuye n'ubundi ugiye kuhatwikira bya bishara gahibaze noneho niba ubuzima bwa Mukantwari bwari kuyoyoka gutyo Mukantwari murumva ntari ndimbutse kabaye kari kabaye ariko Imana iturebera mu bizatwica ikahagera mbere ikabyambura ubukana ukahagera byamaze gusinzira niyo mpamvu wageze aho ugomba gupfiruka butarapfuye Imana yabyambuye imbaraga nabyo nibyibuka wongera uhereza icyubahiro yego irangije irambwira ngo uzajye uzambwirira abantu banjye ngo dore uko wagenje nawe ni kuzagenzwa kandi akebo wagereyemo nawe ni kuzagererwamo biri muri Obadi ya kabiri irangije irambwira ngo nawe fata ikirere cy'igishangara mu buryamo bwe nicyo ugiye gutwikisha ibi bintu wiyatureho umugisha utandukanye n'imivumo bakuvumye kandi gira vuba ikindi umenye ngo imigisha uri bwiyatureho iyo niyo migisha izagukurikira kugeza upfuye nahise mfata igishangara mu buryamo bwa nyogokuru mpita nkizinga zingira muziko ngiye gupfunda bye ntiyambwiye ngo wijya kurwana nabyo wirwana nabyo dore yagarutse kandi agiye kukugeraho nakujyaho utari wiyatureho imigisha ni ukuri bizagukurikirana bizakugoruza abaho mu buzima nubwo nzaba mpari ariko ntari ibyo utazabwira ubwoko bwanjye ibintu bizagukurikirana hari ibyo utazavuga gira vuba vuba Imana ishaka ngo ugire speed mu bintu ukora wijenje kawinyabira wijye wifinina shyira n'imbaraga kora n'imbaraga kuko Imana ni umusirikare mukuru ni umugaba w'ingabo ni umutoza w'ingabo ntabwo uzagukoresha uri umusivire cyane Imana irashaka ngo ube umugabo nyamugabo ishaka ngo ube umusirikare nyamusirikare ndajya ngo nkubwira ngo Imana ni sniper uri sniper ariko Imana ni shooter nkuri cyane ngo mbaze ngo nabimenye ne bimbamo ube sniper w'ubuzima bwawe Imana izakubera shooter ibintu bivuga nifuhe bivuga n'imbaraga mbashaka ngo mubyumve wijenjeka winengeka witeta witeta wisinzira wiregeza fata ukomeze kuko ndajya ngo nkubwire ngo Satani ntaga kujenjekeye hanyuma ndajya kwegeza no ku musozo hanyuma uzadukomezaho no mu kindi gice kizakurikiraho utubwire Imana yemaze kuvuga ngo ufata igishara ugire vuba vuba aho niho agiye gusoreza ubundi nite cyagenze gute giye kubereka ukuntu njye n'Imana twizinguye njye n'Imana ukuntu twizinguye ntagari njye niyari iri muri njye kandi nange cyantabaye nuko nari ndira zudre servo yanjye nta bindi bintu byari bihijagaraje za ntware eshanu nizo zamfashije kugira ngo mbashe kubana n'Imana mu gihe cyo gupfa kwanjye aka kanya mbe nkiriho fashe igishara ndangije maze kuyifata igishara irambwa ngo wijye gupfundura ayo mapfundo gira vuba jugunya muri uwo muriro hambura urwo rupfundo runini kuko niho harimo ibizakwangiza cyane
ibyo ngubyo utudutatu turana dutatu turaha imbaraga zabyo bizikontrolora ibikontrolora iburyo bwawe n'ibumoso bwawe biri muri iki gipfundo kinini mfita nkipfundura bya bitaka bivanamo mbifata mu kiganza cyanjye ndabanza ndabihonyorora kujya ngo atanagera kimwe kitari buza gushya cyangwa kikaza gusigara muri ryavu kitageze gute kitarangiye mbifatanye icyo gihe uri mu mwuka wambasa ngo wakijijwe ryari kuva ku itariki 11 z'ukwa kane 94 imunsi imana yambwiragaho nihisha nibwo ari maze no kumbwira ngo nzaba imana yawe uzaba uri niho nzaba ndi ibyo uzarya nibyo nanjye nzaba mpari kandi nkakubwira ngo uburozi bazakuroga ntago buzakwica ntuzicwa n'amahembe n'abadayimoni kubera yuko uzankorera njye nari umukozi w'imana kandi ubwo nari ndi kwitabanje ubwanjye kwa ngo nanjye nzaba nuko ntabara abandi ndabihonyora ndangije mbire kurira mu muriro ntabwo byigeze bishya nkuko nawe namura wibishara meze kuwacyagishanga nkimara kubitereramo ntabwo byigeze byaka nkuko umuriro waka none gugurumane ndase nk'ibintu by'ibishashi nk'umuriro wa sudira ukuntu waka cyangwa bamwe bacana amakara yitwa imishishi ukuntu shyamo bikata bitaragurika nuko abazimu bashya ntabwo abazimu bajya bashya baka nk'umuriro wa gazi byaraturagurikaga byaraturikaga ibintu by'ibishashi bidapfata cya kintu cy'ikariso cya kindi cya gishumi banzirikiyemo nabyo mpita mbiterera ngenda mbimanura mu muriro uku nguku ndeba ko kagenda gashya ubwo kahiye byagezemo nabyo bituragurika manura makanyuma ubu kaba karahiye irambwira ngo mwana wanjye ngo sigaranye umuntu atutarenze umwe iyatureho umugisha w'ibyo ushaka nzagukorera nari narababaye nari nararushye nari naratsikamiwe numvaga meze nk'umuntu utabye nahere yahakomeye mpita mbwira imana n'imana sinzabumburwe nkoraho ibi nakambabwi useke cyangwa ubyihorere uko uzafata imana niko izakuzira nuyifata nk'inyembaraga imana izaza nk'inyembaraga nuyifata nk'inyabuti izaza ikwe izenuka iyi mana nuyifata nk'idashoboye ukayigira mu mibare izaza mu mibare wayishyizemo ariko imana nuyifata nk'ibona byose nk'ishoboye byo izakubera nk'imana ishoboye byose imana nzabumburwe nzatwite nzaheke nzonse amaso yanjye azareba abana b'abana banjye uyu mutwe uzambara agatimba uzambara urugori izi ntoki zanjye nzambara impeta kandi ibiganza byanjye bizakira impano nini n'intoya mana yanjye nzasuhuza abakomeye ndetse n'aboroheje nzagira umugisha mu gihugu cy'u Rwanda no hanze y'igihugu cy'u Rwanda ubuzima bwanjye ntibukayoyoke nk'ivu ry'igishara ahubwo umugambi w'imana azaba ari ntwara unjyane ungeze aho wagambiriye kungeza undebere imbere mana singafatwe uhereye none ukageza iteka ryose abazimu ntibakamfate imyambi y'abaca ntikankurikire niyaturaho umugisha ndavuga ngo mana uzandinde umugabo mu majyepfo uzandinde kushaka umugabo w'igitarama uzampa umugabo utuye ikigali uzantuza ikigali kandi nzashaka umugabo wize uzakosora amakosa yose yabayeho ubuzima bwanjye uzabuhe kwishima nzasanganirwe n'abakwe nzasanganira abakwe akanwa kanjye kazavuza impundu ngeze ku by'akanwa irambwira ngo bayo uretse yaje ndekeraho yaje atabyumva irambwira ngo mwongera wigira ikigoryi tayari mukecuru yahagaze mu muryango reka mbabwize ukuri hari ijambo ry'imana nasomye muri bibiliya rivuga ngo imana izateza izabateza ibisazi abarozi imana izabateza ibisazi yahagaze mu muryango mpita mbona yabyimbye mpita mbona kuna kanuye kumbe ya mitongero yose namaze kwangiza byatangiye kumugiraho iki ingaruka ububasha kuko wagenje ari kuzagenzwa akebo wagereyemo ari kuzagererwamo urupfu nagombaga gupfa nawe rwari rwatangiye kumukora amajanja kubera yuko iminsi yanjye yo gupfa bari bamaze kubona ko isatiriye imana yise yongerera bibirandura